Izo cya COVID-19 nyuma yuko bigaragaye ko imibare y'ubwandu bw'abantu bapfa ikomeje kwiyongera yanzura kuri ingendo zibujijwe guhera saa moya z'ijoro aho kuba saa tatu kugera saa kumi n'imwe saa mu gitondo nk'uko byari bimeze ni mu gihe ingendo mu modoka rusange zihuza Kigali ndetse n'intara zirahagarikwa ariko ingendo mu modoka bwite private transport hagati y'umujyi wa Kigali n'izindi ntara zizakomeza hano muri studio za televiziyo Rwanda turi kumwe na Dr. Ngamije Daniel akaba ari minisitiri w'ubuzima mu Rwanda yakuba tubaha ikaze urakoze none izi ngamba zije mu gihe by'umwihariko imibare y'abantu banduriye icyorezo cya COVID-19 ikomeza kwiyongera ese mukurikije n'izi ngamba zafashwe hari icyizere ko hari icyo zizahindura muri rusange murakoze hari icyizere gihari ko izi ngamba zafashwe ziza gutuma imibare twongera kwisubiza mu kigero dushobora guhangana nacyo neza inzego z'ubuzima zitarengerewe n'ubukana bw'ikibazo ndetse no muri rusange imirimo yose ikomeza neza kuko imibare twayisubije mu gihe mu bipimo bikwiriye izi ngamba nicyo ziza kudufashamo kuko aho zishingiye nk'uko mwabyumvise ni ukugabanya urujya n'uruza rw'abantu haba mu mujyi wa Kigali abantu bava mu ngo zabo bajya aho bakorera ari abikorera ari abakorera inzego za leta bose bipimo mwabyumvise nuko umubare ugabanuka kugira ngo aho umuntu yajyaga yirirwa yo kuba ari kumwe n'abandi benshi bari basanzwe birirwana icyo ni icya mbere kugabanya ndetse n'abajya mu ntara no kugira ngo twirinde ko ikibazo dufite muri Kigali ejo twasanga cyageze mu zindi ntara cyangwa se mu tundi turere tw'igihugu turebye n'umubare w'abantu bandura umuntu yakwibaza ndetse n'ubushobozi igihugu gifite mu kubasha kwita kuri abo bantu byaba ibikoresho bya bitanda n'ibindi muri rusange se u Rwanda ruhagaze gute mu bikoresho byo kubasha gufasha abo bantu bandura icyorezo cya COVID-19 wenda nabanza nkibutsa imibare ifatika dufite ubu ngubu kugira ngo abantu bumve uburemere bw'iki kibazo mbone gusubiza noneho ibijyanye n'ubushobozi bwo guhangana nacyo iki cyorezo cyatangiye tariki 14 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka kuva iyo tariki kugeza mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu twari dufite hafi abarwayi bageze ku 1500 kuva icyo gihe mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu kugeza ubu ngubu kwa munani hafi iminsi 45 abarwayi bavuye ku 1500 bagera ku 3600 barengaho gato ni ukuvuga ngo byadufashe amezi ane kugira ngo tugere ku barwayi 1500 ariko bidufashe iminsi iri hagati ya 45 kugira ngo tuve ku 1500 tugere ku 3600 birengaho gato birerekana ko icyorezo cyafashe indi ntera kandi bikaba bishingiye akenshi mu kutubahiriza amabwiriza yatanzwe ajyanye no kwambara udupfukamunwa gukaraba amazi n'isabune cyangwa se umuti wabugenewe guhana intera igihe abantu bari hamwe kutubahiriza ayo mabwiriza niho bituganishije ikindi ni uko urebye impfuko zimeze kugeza muri ukwezi kwa gatandatu twari dufite abantu bapfuye bageze kuri 8 ariko muri iyi minsi ishize hafi mu minsi 40-50 mwagiye mubona dupfusha abantu benshi ku buryo tugeze ubu ku bantu 15 bamaze gupfa abo ngabo bapfuye muri barindwi bandi bapfuye mu minsi itarenze 40 kandi abandi byarafashe hafi amezi ageze kuri 4 ndetse iyo ukoze ugerageze kureba uko bishobora kumera mu minsi iri imbere ugakora projection mu ndimi z'amahanga ni uko muri uku kwezi mu minsi 30 iri imbere ibintu bidahindutse dushobora gupfusha abantu nka 25 murumva rero yuko igihe cyari gikwiriye kugira ngo abantu bamenye ko ikibazo gihari kandi gikomeye kandi ko ingamba zafashwe ari ukugira ngo twikubita agashyi twese buri muntu wese ku giti cye iki kibazo uwagifataga nk'aho atari ikibazo gikomeye amenye ko atari ukuri ari kwibeshya ku giti cye niba abikora ku giti cye niba kandi abikora
nk'umuryango ari kwibeshya nk'umuryango niba hari abandi benshi bafite iyo myumvire idahwitse igihe cyari gikwiriye kugira ngo bamenye ko iyi ndwara irahari iyo narebye abantu dufite aho twita ku barwayi b'indembe urebye ikigero cy'imyaka yabo harimo imyaka yose abarembye noneho dufitemo abarwayi barindwi harimo nk'ufite imyaka 22 ntabwo rero ya myumvire yari iriho yuko iyi ndwara ari iy'abantu bashaje abakecuru abasaza abantu bafite ibindi bibazo by'ubuzima indwara karande bamaranye iminsi yuko ari bo yica gusa no kwibeshya kuko twebwe iyo tubireba turi kubibona ko mu ndembe harimo n'abakiri bato kandi ntabwo ari byiza ubushobozi rero dufite kugeza ubu ngubu bwo gusuzuma burahari mwarayibonye ko muri no minsi ishize twasuzumye abantu benshi mu minsi 10 ishize twasuzumye abantu basaga 12,000 baturuka ahantu hatandukanye mu masoko mu bigo by'ubucuruzi cyangwa se ahantu bakorera ubucuruzi mu mazu hatandukanye mu mihanda abantu batambukaga tukabahagarika tukabasuzuma n'ahandi henshi ubushobozi bwo gusuzuma burahari ubushobozi bwo kwita ku ndembe nabwo kugeza ubu ngubu turacyabufite ntabwo biratunanira kwita ku ndembe dufite ahantu habugenewe dufite ibitanda dufite ibikoresho twifashisha kugira ngo tubavure neza ari ibibaha umwuka wibongerera umwuka cyangwa se ibikurikirana uko umubiri wabo n'ibiwugize byose biri gukora ibyo bintu turabifite ariko nanone uretse natwe n'ibihugu byateye imbere mwese mwarayibonye ku mashusho iyo icyorezo tutagihagaritse hari aho bigera bikananirana ntabwo rero dushaka kugera aho hantu ngo umuntu azaze tumubwire ngo cyangwa tubwire umuryango we ngo reka tubanze uyu urembye kurusha uyu wawe ntabwo dushaka kuzagera aho ngaho ibyo bigomba kumvikana ariko buri wese agomba kubigiramo uruhare kuko icyorezo kiri mu gihugu tugomba kumenya uko tukitwaramo ingamba zafashwe zirumvikana zongeye gusubirwamo ntabwo ari ingamba zigoye abantu n'ubushake budahari ariko biraza kuba ngombwa ko babugira n'abatabufite baraza kubugira cyangwa se bahanwe nk'uko byatangajwe mu nama ya guverinoma none mwatubwira iyo urebye ukuntu imibare y'abantu barwaye COVID-19 cyangwa se bayandura igenda izamuka bigaragara ko wenda icyorezo cyageze no mu cyaro cyangwa se no mu baturage se nta mpungenge biteye kuri minisiteri cyangwa se n'inzego zishinzwe ubuzima kugeza ubu ngubu ikibazo kiracyari hano mu mujyi kuko aho twari tugifite muri Rusizi ingamba zarafashwe mwabonye ko imibare yagabanutse nubwo twavuga ko kitari cyashirayo nacyo gituma icyemezo cyo kubagumisha mu kato kigihari ariko kigaragara nuko iyo dukoze ibipimo dufashe ibipimo ahandi ntabwo turabona ibibazo twabonye hariya muri Nyarugenge twabonye mu masoko Kimironko Ziniya n'ahandi hose ntabwo tubifite kugeza ubu ngubu muri Rubavu muri Musanze muri Muhanga hose turigenda dufata ibipimo buri gihe ariko ibyo bibazo twabonye hano mu mujyi ntabwo tubihafite ari nacyo gituma tuvuga tuti ni Kigali yashyizwe navuga mu kato ku buryo tugabanya urujya n'uruza rw'abantu bava mu ntara binjira muri Kigali cyangwa bava muri Kigali bajya mu ntara kuko tudashaka ko ikibazo kiva muri Kigali kijya ahandi ahandi ho barakomeza gushyira mu bikorwa izi ngamba zose zatangajwe uretse Rusizi iri mu kato ariko utundi turere twose dusigaye ubuzima burakomeza ariko bubahiriza cyane ndetse amabwiriza yo kwirinda COVID-19 nta kwirara ngo bavuge ngo ikibazo ni icy'abanyamujyi twebwe hano mu cyaro nta kibazo dufite habe na gato kuko iyo urangaye gato iki cyorezo kiguca mu rihumye ukandura ubundi ugasanga uburwayi bukwirakwiriye mu baturage bose nyakubahwa minisitiri uratugana ku musozo mwatubwira se ni ubuhe butumwa bwihariye mwagirira abaturage kuri ubu ngubu mugereranyije n'aho icyorezo n'uko n'umuvuduko w'icyorezo kiriho kuri ubu ngubu ubutumwa umuntu yatanga ni uko icyorezo cyafashe indi ntera muri ibi byumweru 3-4 bishize ntabwo ari ibanga buri wese arabibona ariko kugeza ubu amazi ntarari inkombe dushobora kongera kugisubiza mu kipimo gikwiriye kugeza igihe urukingo ruzabonekera ni ubushake twese tubigizemo uruhare amabwiriza kubahirizwa kuko amakuru dufite umuntu arayibona ku mbuga nkoranyambaga ko hari abantu
bahisemo kutemera ibyo tubabwira urabasanga bitwaje ko bagiye muri restaurant muri hoteli gufata amafunguro ariko igikurikira ni ugufata ibisindisha no gutangira kwirengagiza amabwiriza yose ajyanye no guhana intera kwambara udupfukamunwa uko tuyatanga nta na rimwe basigara bubahiriza bamaze kujya muri iyo ahantu nkaho ngaho ibyo rero ntago byakomeza urabisanga aho nari mvuze urabisanga abagiye kwifata neza muri za weekend ku nkombe z'ibiyaga na hehe kibaza ngo abantu bazi ko tufite icyorezo cyangwa bari mu gihugu kidafite icyorezo urero niba umuntu ahitamo kujya kwandura indwara agata tukazamusanga mu ndembe ni cyemezo kidakwiriye cyemezo kidakwiriye kuko umuntu ashobora kwirinda indwara kugeza igihe tubonera urukingo kandi hari amahirwe ku rukingo rugiye kuzaboneka abantu bari bakwiriye kwihangana bakubahiriza amabwiriza nk'uko yatanzwe abantu ntibiruke kubibashimisha gusa ngo batange batakaze ubuzima bwabo abantu ntibiruke ku mafaranga cyane cyane ndavuga mu bacuruzi aho gushaka gucuruza no kuronka bituma bibagirwa amabwiriza y'ibanze yo kwirinda COVID-19 nk'uko twagiye tubisanga mu masoko aho wasangaga abantu mu gihe bari mu kazi ko gucuruza umwe ari ruhande rw'undi bombi nta n'umwambaye agapfukamunwa uje kugura ibintu nta ntera bari kumuha amabwiriza twatanze yo gushyira umugozi mu mangazini kugira ngo uwo mugozi uje kugura ibintu atawurenga agusatira ntawuyubahiriza umubare udakwiriye umubare munini cyane w'abantu mu nzu zifunze z'ubucuruzi ayo mabwiriza yose arahari kuyarengaho ikizakurikira nuko naguma mu rugo ya indi kazi nayo tuzayijyaho niba abantu badahinduye imyitwarire nyakubahwa minisitiri turabashimiye cyane murakoze akaba rero yari minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel kandi hano muri studio turi kumwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ni Professor Shyaka Anastase nyakubahwa minisitiri tubaha ikaze murakoze cyane ndabashimiye mwiriwe neza mwiriwe neza none mwatubwira mu mabwiriza amashya y'icyorezo cya COVID-19 hagaragaramo ko amasaha abantu bari bakwiriye kuba bageze mu rugo ku isaha ya saa tatu yageze ku isaha ya saa moya ese bivuze iki hari icyo mubona bizagabanya mu kwiyongera kwikwirakwira kwa COVID-19 murakoze cyane icyo bivuze cya mbere ni uko nk'uko mubizi amasaha y'ikigoroba niyo akunda kugaragaramo ubusabane haba ari ubusabane abantu bajya gusurana haba ari ubusabane abantu bajya mu cyitwa resitora kigahinduka akabari haba ari ubusabane no hanze aho ngaho gutaha kare no kwirinda gusaba ko abantu bava mu nzira kare ni ukugira ngo tujye mu cyerekezo cyo kubahiriza aya mabwiriza kandi turibwira ko nitubyubahiriza bizakunda gushyiraho amabwiriza meza ni kimwe ariko kuyubahiriza ni ikindi aho naho dusaba cyane abanyarwanda baturarwanda batwumva ko rwose nk'uko minisitiri w'ubuzima amaze kubivuga iyo urebye intumbero y'iki cyorezo irasaba ko tudakomeza kujenjeka irasaba kwishyira mu bikorwa rihindura umurishyo irasaba ko tugira undi muvuno ariko irasaba ko n'abanyarwanda noneho badukundira tukirinda ibihano tukagabanya kujya mu mitsi ahubwo tukajya mu kubahiriza ibyemezo batanzwe niba kugera mu rugo ari saa moya niba wajya gufunga akazi saa kumi n'imwe ukagerayo saa mbiri nyamuneka gabanya amasaha utangire kuva ku kazi saa kumi cyangwa se saa cyenda n'igice niba wikorera ni gutyo bigomba kugenda mwabibonye ko ari inzego za leta ari inzego z'abikorera turasabwa kugabanya cyane abakozi ibi biriko rero impamvu binashyirwaho ko nguko nuko wenda nacyo nakivuga tumaze ibyumweru bine dukorana na polisi y'igihugu kugira ngo dufatanye mu kugenzura no mu gukurikirana ndetse no gukumira ariko mu gihe cy'ibyumweru bine gusa twafashe abantu basaga 556 mu byumweru bine gusa barengeza amasaha yabugenewe ni ukuvuga ngo turasaba abanyarwanda abo bantu 556 n'ibihumbi bisaga 10 mu cyumweru kimwe ni benshi cyane kandi turabizi ko benshi unabasanga no mu mijyi yaba umujyi wa Kigali yaba no mu yindi ariko turasaba rwose amabwiriza ashyirweho kugira ngo twirinde kandi turabasaba kuyubahiriza ariko aho bitari bwubahirizwe turasaba ko n'ibihano bizamuka tukongera ibihano niba hari ukeneye
ko ibihano bijya hejuru kugira ngo atonekare atinye kuyahungabanya nabyo turabikora Nyakubahwa ministri urebye mu itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaministri hagaragaramo ko ibice kuva mu mujyi wa Kigali kujya mu ntara bitemewe ariko ugasanga wenda nko mu nkengero z'umujyi wa Kigali twavuga nk'uduce wenda za Ruyenzi Bugesera Rwamagana niho haturuka wenda abakozi benshi baza gukora mu mujyi wa Kigali siho ko wenda bidasobanutse neza niba abakozi bagomba kuza gukora mu mujyi wa Kigali cyangwa byo byifashe gute muri rusange ibyo biroroshye abakozi nk'uko itangazo ribivuga inzego za leta turi ku gipimo cya 30% ahandi turakorera imuhira ndetse ne mu bigo by'abikorera nuko biri bugende imbibi z'umujyi kugeza ubuturazize turabizi ko hari nabo ngabo nyine bishoboka ko hafa aho mu nkengero z'umujyi n'ubundi nta mupaka ubaho turi igihugu kimwe ariko amabwiriza aradusaba ko imbibi z'umujyi tuzireba kandi ntitubikora ku nyungu za ni ku nyungu z'abona b'ubwabo abantu twirinde nibigaragara ko hari ikindi gikenewe inzego zirabiganiraho nabyo zibe zagira ibyo zinoza cyangwa se kizumvikanaho bigashyirwa mu bikorwa ariko kugeza uyu munsi wa none uko inama y'abaminisitiri yabyemejwe n'imbibi z'umujyi wa Kigali dukurikiza izo ngizo nihagira ikindi cyangombwa gikenewe nabyo turabikora ariko ibyo ntabwo ndibwira ko atari ikibazo kiri ikibazo nuko twumva ngo izi ngendo bare ministeri amaze kubisobanura neza hagati y'umujyi wa Kigali urujya n'uruza umujyi wa Kigali n'intara nibigabanuke nitubanza tukumvikana kuri icyo tukabigabanya cyane nicyo kibazo ntabwo kiribuza ari ikibazo kiremereye ariko nitwumva ko nubwo amategeko ariho twashaka ku buryo twayanyura iruhande kugira ngo tuyakwepe dukomeze bwa buzima busanzwe uko byari bimeze biraza kuturushya no kurwanya iki cyorezo biraza kutugora nge ndibwira ko mu bijyanye no gutwara abantu n'ibintu ngira ngo amabwiriza arabisobanura neza ibintu byo bikomeze bigende ariko abantu bagenda muri izi modoka rusange aho utana sinyira neza ko murabize abazigendamo murabibona naho tuzitegera naho turahitaho kubera ko bigaragara ko abantu naho babegeranye ibanga riri muri ibi byemezo dufata ni ukurinda abantu guhura ingendo zitari ngombwa ariko naho bahuriye tugakora ku buryo bategerana izi modoka rero zitwara abantu benshi kimwe n'amasoko kimwe n'ahandi zanze z'ubucuruzi nini aho niho hantu hagaragara mu hantu hakomeje kudutera ikibazo kuko harahurira abantu benshi kandi gusiga amakanya biraruhije cyangwa se ntibabyubahiriza ni ngombwa rero ko dushaka ibisubizo biza gutuma ibyo bikorwa none hari ingingo yagarutsweho ivuga ko utubari amahoteli n'amaresitora nabyo bifunze byo bishatse kuvuga iki amaresitora turaziranye iyo abantu bagiye muri mu kabari baba bashaka iki n'ubusabane n'ukunywa gatama n'ubusabane ibirahuri bibiri cyangwa bitatu niyo mwatangira mwashyizemo akanya akakanya kagenda kavaho ariko icyo bivuze ni iki kuvuga ngo utubari turafunze twaba ari utubari twatundi tutubari twitwa utubari twaba ari utubari twakoreraga muri hoteli twaba ari utubari twagiraga gutya tugakorera muri resitora yaba ari na resitora bambe n'utubari twari twarihinduye resitora ariko ntitube resitora tugakomeza tukaba utubari utwo tubari twose uyu munsi turafunze aho batibwiriza ngo badufunge inzego zibishinzwe ziraza kujya kudufunga kandi zidufunge zaharnye na banyiratwo utubari twose turafunze rero mwajyaga mubibona abantu bagiraga batya haba ari muri hoteli runaka cyangwa mu kabari muri resitora runaka bagahura ari itsinda ry'abantu bakabanza bakafata nka kaburusheti kamwe hanyuma hasigaye amacupa agacicikana icyari resitora kigahinduka mu by'ukuri akabari nagira ngo rwose nsabe abacuruzi bose badukundire badufashe tubyumve kimwe kandi banamenye ko aho biza kugenda gutyo tugasanga bimeze gutyo turahafunga nta yindi integuza nta nubwo tuza kugira ibindi twitwaza ngo ari kuwundi twemerewe gukora resitora rwose umuntu wese yemewe kuyikora ndetse na hoteli zemewe gukora ariko kitemewe ni ukuhahindura utubari icya nagira ngo nongereho twagiye tubona ingeso z'utubari twimukira mu ngo tukagenda dufatwa tukagenda dufungwa ariko nagira ngo nsabe inzego zose dufatanyije inzego za polisi n'inzego z'ibanze rwose aho ubundi bajyaga bagendagira ngo bagafunga gusa cyangwa bakabagira inama gusa ariko ubu turashyiraho ibihano kandi ibihano bikarishye ndetse biryana turagira ngo dusabire abanyarwanda babireke bareke kwimirira utubari mu ngo kuko ni ukurema icyuho
cyangwa icyico ku gihugu cyacu no ku banyarwanda tuvuga amahoteli ama restora hari nk'abantu wenda barafite ibikorwa byo gukora ubukwe ariko bakaba babya bakira abantu wenda batarenze umubare muri hoteli cyangwa se muri restora nabyo byabibujijwe reka rwose mbwire abakundana n'abakiri bato gukora ubukwe ni byiza amini gushakana ni byiza gukundana ni byiza kurwubaka ni byiza twashyizeho uburyo kandi n'ubu buracyariho haba mu rwego rw'amategeko n'umubare w'abantu 15 bakagenda bagasezerana mu rwego imbere y'amategeko ibyo rwose ni byiza harimo umwanya ndetse nabemera imana cyangwa bashaka kujya gusezerana imbere y'imana babinyuze mu madini n'amatorero yabo yemerewe gukora afunguye muri uwo mubare ntarengwa babikora ariko tunashyire no mu gaciro harya ubundi iyo abantu bamaze gushakana imbere y'Imana yabyemeye n'imbere ya y'ubutegetsi mu bihe turimo ubu koko biracyari ngombwa ko abantu bumva ko bagomba noneho nyuma kujya muri hoteli wagiye muri kiliziya nini cyane ingana nka Saint Michel cyangwa ingana nka hariya kwa Masasu cyangwa hano hirya ufite abantu 15 none ugiye kujya muri hoteli yo hafa aho ukubisa abantu 100 ubwo harya ubwo imitekerereze imeze ite ubwo gushyira mu kuri birihe kwirinda birihe ni byiza ko abantu batekereza ni ngombwa ko abantu batekereza ngo aba bana bacu dushyingiye turabashyingiye kugira ngo babane babeho kandi bose ari bazima iyi miryango ibifuriza kubaho no kuramba nishaka ibahamagare kuri telefone nishaka ibatwerere ariko twe kubatiza umurindi wo kujya ahantu tuzi neza ko mu bukwe nibamara amasaha 3 ikiri bukurikireho gusomana no kuramukanya guherana za zanya za bizu gukubitanaho intoki gusabana mu buryo bwa ntabwo muri turi bubihagarike kandi turabizi ko hariho abantu bandurira nagira ngo rwose twe kubica iruhande bana bacu dukunda bakunzi mukundana turabifuriza imigisha y'Imana yose ariko nyamuneka ibintu byo kujya kure mu bukwe bw'isi n'ibitaka mu rwego rwo gusangira agahiye mu rwego rwo gusangira inzoga ngira ngo abantu bakwiye kubitekerezaho kabiri ikindi kitari buhinduke ntabwo niyo misango imeze ityo iri buhindure ahari restora akabari ngo tubyemere kubera ko nyine ntabwo byemewe twasabaga rero ngira ngo abantu banatangire banatekereza ngo uri kuki cyoreza ubundi ntikirimo kidusaba no kujya mu mibereho yindi n'imitekerereze y'ubuzima bimeze ukundi byanatuma abantu bishimana bakanashakana bakarwubakana rukamera neza ariko batajyanye mu byishimo ibintu byaza gutuma ibyari ibyishimo n'ibirori bihinduka ikiriyo kuko mu by'ukuri aka koko ntawuzi uko kaza icyo tuzi ni uko kaza mu muntu kandi umuntu kazamo ashobora no kuba ari inshuti yawe mushobora no kuba muvi ndimwe ashobora no kuba ari umubyeyi ashobora no kuba ari inkora mutima yawe iyo ibyiza rero reka dukore ibishoboka byose ahantu hose habonekera icyuho cya corona tuhafungi noneho nyuma niba umuntu yifuza kuzakora ubukwe bwari burimo abantu nk'igihumbi rwose ahubwo akangurire abanyarwanda n'abaturanyi n'inshuti n'abavandimwe twese twirinde corona maze imburagasane nituyigizayo namubwira iki nashaka azajye kubukorera muri pariki y'Akagera ahantu yakwakira nk'abantu 600 ntacyo bizaba bitwaye nyakuba ministri reka twerekeze ku bigeranye n'amasoko aheruka gufungwa ariko hakimurirwa handi hantu ariko hari byagaragaye yuko hari uburyo bwo kwegerana muri ayo masoko ese nta mpungenge mufite ko bishobora kuzamura imibare y'abantu bandi cyo dufite impungenge zikomeye cyane ntabwo ari ayo masoko gusa yo kwa Mutangana ni no hepfo yaho ariko nari masoko manini yose muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no mu gihugu cyose ubu twavuze umujyi wa Kigali ariko ari n'andi masoko manini tuzi mu gihugu cyacu ari za Ruhango ari za Gatsibo Kiramuruzi ari za Kinkware muri za Musanze n'ahandi hirya no hino za Rubavu ari ahantu mu gihugu hano dufite amasoko ariko reka tugaruke ku mujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ufite amasoko manini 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 asaga 10 ayo masoko yose iyo yagezeho usanga hari uruvunge rw'abantu hari abacuruzi benshi bacururizamo imbere aho ariko hari n'abantu benshi baza kuhahahira uruvunge aho rero ni icyuho gikomeye niyo mpamvu ya masoko agomba ntabwo arasabwa twajyaga tuvuga ngo asaba turasaba ariko ubu noneho ayo masoko agomba guhindura imiterere y'uko akora
ari uko abantu binjira abacuruza ari nuko abantu binjira bajya kugura ni ngombwa ko ari abahacururiza umubare wabo uringaniye mu buryo butuma harimo umwanya hasiga mu mwanya hagati y'ucuruza n'undi ariko nabaza kugura ni ngombwa ku buryo binjira haza harajyaho uburyo twashyiraho ikimenyetso kigaragaza aho umuntu hagarara ariko ntabwo abantu bakwinjira ari ikivunge ngo tuze kwirinda corona ari mu masoko ngo turavuga amasoko ariko turavuga naye amazu y'ubucuruzi manini aya mazu manini cyane mu mujyanga abantu benshi benshi bahahira rwose ni ngombwa ko akomeza gukora ariko ntakore ashobora kuba intandaro y'ikibazo n'ikwirakwira rya corona hose araye mu masoko araye mazu manini ibintu bitatu bitari bubure abahacururiza umubare ugomba kugira kugabanuka ngeza ku gipimo cya 50%. Ari abaza kuhagurira nuko binjira uko binjira bigomba kujyana nuko basohoka ndetse ibyo bikanajyana nuko tugomba guciye ingeso tuzi ko abantu bagira icyo bakikora ku manywa y'ihangu bakajya muri ayo mazu cyangwa ku masoko ngo bagiye kureba uko bimeze ntacyo agiye kugura agiye kureba gusa umuntu winjira muri supermarket ngo agiye kureba arareba iki yaretse abagura bakagura ngo arajya kureba iki akajya kureba ingagi niba ashaka kureba ibintuza icya gatatu ibikorwa by'isuku aho gukarabira amazi na kaka sanitizer bashyira ku ntoki ibyo byose bigomba kuba bihari kandi ayo masoko turayabaza abayobozi baraho turanayabaza n'abayobozi bayo ndetse nayo mazo nta soko ritafite ubuyobozi na komite bugenga ihuriweho nabo bacuruza ibyo dusaba ko bigomba gushyirwa mu bikorwa turabisaba izo nzego zombi umuyobozi uraho umuyobozi w'inzego zibanze ariko bikanasabwa na babandi banyiri icyo gikorwa niba bisaba ko hagira igishoro gishyirwamo kugira ngo bitungane niba bisaba ko hari abandi bakozi biyongeraho b'umutekano kugira ngo bishyire ku murongo izo nzego zombi inzego zibanze zizabafasha ariko izo nzego z'ubucuruzi nazo zigire uburyo zirwanaho kuko ni inshingano zacu ni inshingano zabo bararinda igihugu bararinda abakiriya babo bararinda n'abaje babaganya kandi nabo birinda nk'abahacururiza ni ngombwa rero ko ibisabwa byose turabikora ariko nabo bagira uko bashyiraho uburyo bagiye kubikora no gushyira mu bikorwa izo ngamba turabizeza ko tugiye gufatanya ko tugiye kujya inama tuzakomeza tubegere ariko turanabizeza ko bazajya bateshuka ku mabwiriza tuzajya tubahana pe nyakubahwa minisitiri tuganira ku musozo hari icyagaragaye cy'uko urujya n'uruza hagati y'umujyi wa Kigali ndetse n'intara rwahagaze ariko hari amakuru dufite yuko hari abantu umwanya wo gutwara abantu mu buryo bwa rusange ariko bafite private cars cyangwa se imodoka zabo zihari ariko bagafata abo bantu bakabatwara mu modoka zabo se icyo kintu cyo murakizi cyo murakivuga aho iki ayo ni amakuru meza wahindura imodoka yari iye ku giti cye kugenda makahindura tagisi uwo ngo rwose no kumuhana inshuro nk'icumi bihanukiriye kandi ntibari turi butinde kubafata ubwo akarenze ubwo twakamenye ahasigaye mutureke nabo tugiye gukorana n'inzego zibishinzwe za police ntabwo bari butunanire ibyo byaba ari ugutanga icyuho mu guhemukira igihugu no mu guhemukira abantu ntabwo harajyaho uburyo bwo gufata ku igihugu gikomeza kubaho no kugira ngo gikore neza abaza guca munsi rero bakabigira ukundi baraza guhura n'ingorane zikomeye nuhe butumwa abaturage basigarana mu mutwe kuruha nagira ngo butumwa navuga ibintu bibiri cyambere ku nzego zibanze nagira ngo mbabwire ngo nta rwitwazo iyo umuntu ari umuyobozi w'inzego zibanze ari akagari ari umurenge ari akarere akuriye aho ashinzwe kuyobora aho ashinzwe no kuharinda coronavirus niyo mpamvu ingamba zose zishyira mu bikorwa izi ingamba zishyira mu zirwanya coronavirus uwo muyobozi w'inzego zibanze niwe uzikuriyeho ni nawe uzibazwa ni nawe ugomba kumva ko mu byo ashinzwe icy'ingenzi gikomeye azirikana amanywa nijoro ni ukugira ngo ahashinzwe haba ari hataraga kandi habe hubahiriza amabwiriza ikiyongeraho ni uko iyo hagize uwo ari we wese yaba umucuruzi yaba umuturage ya uri mu ifasi urenga kuri ayo mabwiriza afite inshingano si uburenganzira gusa n'inshingano zo kubimubaza ndetse no kumufatira ibyemezo ndagira ngo ibyo mwishyirwa mu bikorwa bibanze bikore icya kabiri ndagira ngo nsabe abanyarwanda iki cyorezo tukimaranye amezi ubu bwacyo turabuzi uko kirirandwa turabizi nta kindi dusabwa no kugira ngo natwe twirinde ntabwo dusaba kwirinda corona kubera ko tuba ushaka kubabuza kuryoha no gusohoka ahubwo birasaba ko ibi bintu buri wese abigira ibye ariko nanone
ntituvuge ngo nibugiye ahantu ugasanga hari akabari ari umuturage muturanye ntabwo byari bikwiye ko uvuga ngo reka mbyihere ngo gitifu cyangwa mudugudu nabibona bari buza kujya kugigira nawe wari ukwiye nawe kwaguruti sigaho ibi ni ibiki byaba ngombwa akabari na butanga makuru turifuza ko rwose iki gahunda tugezemo zo kwirinda iki cyorezo zibizabure mu Nyarwanda wese no gushaka uburyo dukora kugira ngo amabwiriza yubahirizwe buri munyarwanda wese akabibona uko ntitutegereze ngo polisi bari buje kubikora mu yobozi runaka bari buje kubikora ahubwo buri wese yumve ko yari inshingano ye hanyuma cyanyuma nuko rwose twakora ku buryo tutarambirwa guharanira ko bishyirwa mu bikorwa tutarambirwa gucyaha ababusanya n'aya mabwiriza ariko tutanarambirwa no kuba intangarugero aho dutuye nk'abaturage murakoze cyane turabashimiye murakoze nanjye ndabashimiye